Amazina nitwa Rene Asingabona ndabanuruka mu Rwanda niga muri Indus University iherereye muri India Gujarat. Gujarat ni state yo muri India na gace kamwe akaba ariho niga. Niga mu bijyanye na Bachelor's of Technology muri Electronics and Communication. Nizo niga hano muri Indus University. Uko namenye Indus University nayimenye biciye muri director wabo w'abanyeshuri ba international twahuriye mu Rwanda we niwe wiziye ubwe niho twahuriye akaba ariho nanyuzemo kugira ngo nze kwiga muri iki kigo niho twahuye kugira nze hano muri iki kigo icyo nababwira kuri Gujarat State mereyemo ni ahantu heza nta kibazo cyaho ni ahantu hafite klima nziza gusa itandukanye no muri Afurika ni klima nziza nta kibazo ni ahantu heza mu cyanya cy'inganda wakora akazi ako ariko kose ubishatse gukora ku bijyanye n'akazi cyo ikigo kiragufasha ukaba wakabona uko bakora za plasoma ubwo biba byoroshye kuba wabona aho ukorera na stage mu bintu bijyanye na stage ku bijyanye n'inyubako zo muri Indus University nk'uko mubibona kuri website yawe ya YouTube inyubako niko zimeze zijyanye n'igihe nk'uko wazishyira muri standard ya universities inyubako zijyanye n'igihe nta kibazo rwose ku bantu bafite ubumuga nabo bafite aho baca hari za essence nazo banyuramo n'ama escalator bisanzwe icyo nababwira ku nyubako zo muri Indus University nk'uko mubibona kuri website yabo ya YouTube inyubako zo ni za nyazo niko zimeze kuko mu buryo zubatsemo zifite n'ahantu abantu babana n'ubumuga banyura bafite inzira yabo n'ababasigaye tugakoresha escalier abadafite ubumuga tugakoresha escalier cyangwa mugakoresha esanseri nazo zirahari nta kibazo muri buri nyubako inyubako za technology abiga ibintu bijyanye na engineering inyubako z'urukwazo abiga science inyubako z'urukwazo abiga amategeko inyubako nazo z'urukwazo buri faculty nino za n'inyubako yayo ku bijyanye na pratique yanga muri Indus n'abantu biga engineering n'ukuntu bo bavuga ngo hoya practice meets theory zo ni byanya byo niyo moto yabo barabikurikiza niho ya practice meets theory ubwo iyo wize theory ubona pratique urayikora ijana ku ijana nta kibazo icyo nashishikariza abantu bo mu Rwanda cyangwa bo muri Afurika Indus University ni ahantu heza mwaza mukahiga nta kibazo ubishatse kwiga baraza kubahereza nimero za telefone muzakoresha cyangwa mukajya kuri website yabo hariho link yabahuza na international department ubwo mukaba mwasaba acceptance letter mukaza kwiga nta kibazo ni ahantu heza nta kibazo yego kindi murakoze ciao ciao.